Alright, reka nizere ko mumeze neza cyane nk'ibisanzwe ngenda cyari Saiga wanyu ndetse twikomereza n'inkuru yacu. Iki ni igice cya gatatu. Mwibutse ko iyi ari inkuru dukura muri filime yitwa Agla. Iyo filime narayiba kure nkuko mbona mbibabwira kuri website iriho, ushobora kugenda ukayikurikirana neza cyane. Website yacu ni wa3.movies.net. Bae wifuza n'izindi filime zisobanuye kuri website yacu, filime ziba ziriho kandi filime n'ubuntu. Hanyuma reka twikomereza n'inkuru yacu. Ariko none ubanzure ko wakoze subscribe, nimba utarayikora ubanze uyikore, nimba warayikoze kandi nawe dukomeza tukurata amashimwe ndetse tugushimira cyane kubera ko ubu umwe mu bantu batazajya bacikanwa n'ibintu by'ubwenge tuye kujya tubagezaho kuri YouTube channel ariyo Sai Movies. Reka twikomereze n'inkuru yacu rero. Inkuru yacu deruka mu bitaro. Hari umubyeyi wabuze amafaranga yo kwishyura ndetse Anandi yanze kumva ibisobanuro by'uwo mubyeyi ndetse yananze kumufasha, ahubwo akamusunika nabi cyane agerageza kumusebya imbere y'abantu. Muri ako kanya nibwo Abimanya yitabyivangamo akaza yegera Anandi ndetse n'uburakari bwinshi cyane akamukubita urushyi imbere y'abantu. Nkwibutse ko uyu Anandi baba bakubise urushyi abana umudokiteri uhambaye cyane muri ibyo bitaro ndetse ari we ubushinzwe ibijyanye n'ubukungu muri ibyo bitaro. Abimanyu rero amukubita urushyi bikagaragara nkaho amusebeje cyane imbere y'abantu, none agakomeza kubusobanurira ko atakabaye afata umubyeyi muri buriya buryo. Akomeza amubwira ko ababyeyi bose ba mama baba bakwiriye kubahwa cyane, mu gihe utifuza kumuha ubufasha wowe udakwiriye kumusebya cyangwa umusunike cyangwa umuhohotera imbere y'abantu. Byibuze wenda wakamufashije cyangwa se utanamufasha, ntugerageze kuba wamusebye imbere y'abantu. Muri ako kanya Saila atangira kongorana akamubwira ati buri uriya musore afite n'umutima mwiza, ntabwo ari uko bari bogari gusa. Yateta abwira Saila ngo ceceka hano kurya, akamucecekesha nabi cyane kugira ngo atagira n'umuntu ubyumva. Gusa muri ako kanya nibwo Abimanya yatendukira akareba ati agatangira kumubwira ati se ubundi nimukorana n'umuntu nk'uyu nguyu gute utamugira inama ukamubwira ko akwiriye kubaha ababyeyi, gute umuntu yaza agasebya umubyeyi gutya imbere yanyu mwese mugaceceka. Muri ako kanya rero bisa nkaho abandi bose bari gusobanukirwa ibyo Abimanya agerageje gukora, gusa nanone wabikorera aba ari umuntu muba cyane kurya bigaragara ko amusebeje imbere yabo. Komeza kubasobanurira ndetse bikanarangira Abimanyu yemeye ko amafaranga ari buze kuyishyura amafaranga y'uwo mubyeyi. Nibwo muri ako kanya abasekirite bahita binjira kuko batangiye kuba ikimeze nk'akavuyo mu bitaro, ubona ko ibintu bitangiye kwivanga. Wari umuyobozi amaze gukubitwa urushyi, abasekirite nibwo bazana bagahita bahagarika agatangira kubaha amasomo. Ndetse muri ako kanya Abimanyu ahita atangira gusaba imbabazi uriya mubyeyi baba bari basebeje wari ubuze amafaranga yo kwishyura, akanamubwira ko ari buze kumwishyurira we n'umwana we bakabareka bakigendera bakava mu bitaro bakagenda. Umubyeyi ahita ashimira Abimanyu cyane ndetse akanamwihera umugisha nk'umubyeyi, akamubwira ko mama we atewe ishema no kuba afite umwana umeze nka we. Muri ako kanya bahita batwerekana none mama wa Abimanyu tutaramenya ngo yitwa nde, ari kumwe na Dinkor bari mu nzira bagenda bari mu muhanda batwaye imodoka. Gusa uko ibyo biri kuba nibwo Abimanyu yongera agahendukirana ati agatangira kumbwira uti narabikubwiye ko tuzahura, ariko ko twahujwe n'igeno ko ndetse tuzakomeza guhura, kari igeno rihuza abantu. Ndetse muri ako kanya bitunguranye cyane Abimanyu yegeranye ati akamubwira ko amukunda, abari abo bose bakikanga ati nawe bikamucanga akabura icyo avuga akomeza gukanura. Gusa Abimanyu rero yegeranye ati akamubwira ko amukunda ndetse rwose akamusaba ko ngo bashyingiranwa. Gusa ati ntago amusubiza ahubwo agwa mu kantu, abandi bose bikabacanga bakayoberwa ibyo Abimanyu ari kuvuga. Gusa ibyo nabyo Anandi biramurakaza ko Anandi twabonye ameze nkaho akunda ati. Ndetse muri ako kanya nibwo Abimanyu nyuma yo kwishyura ideni ry'uwo mubyeyi ahita afata inzira agacaho, agasigara bimucanze, Anandi agasigara asebye anarakaye cyane, none anarakajwe n'uburyo ki Abimanyu abwiye ati kamukunda. Bihita bigaragara ko Anandi hari ibindi bintu bimurakaje cyane no kurenza kuba asebeye aho ngaho. abakozi bahita basubira mu mirimo yabo
n'abandi bari bashungereye nabo bagasubira muri gahunda zabo. Gusa nanone muri ako kanya nibwo mama wa Abimanyu na Denku bahita baparika kuri ibyo bitaro. Uko ibyo baba bikiri kuba, imodoka yabo iparika kuri ibyo bitaro, ndetse mu guparika kuri ibyo bitaro Abimanyu aba ari kumanuka mu esikariye kugira ngo amanuke asohoke mu bitaro agende. Yagera ku muryango agahita kubitana na mama we, gusa akamubona we mbere yuko amubona. Abimanyu abona mama we ataramubona, bigahita bituma Abimanyu yihisha. Gusa nanone akisho ubona ko nababaye abajwe n'ibyo ari gukora. Ahita yitamo kubakwepa. Gusa nanone akibaza uburyo kibagezaho ngaho. Ndetse bahita batwereka mu biro bya Nandi aho aba yicaye nta kintu ari gutekereza, ari kwibuka umusore umaze kumukubita urushyi akamusebereza mu bantu, yamara kumusebya akanabwira ni ati kamukunda. Bigaragara ko Anandi ari kubitekerezaho cyane ndetse agakomeza kurakara. Muri ako kanya nibwo ahita agira umuntu ukomanga, ndetse ukomanga nta wundi abari ni ati akinjira muri ofisi mu biro bye. Anandi arakomeza abwira ni ati ko atakabaye yitwara kuriya muri buriya buryo imbere y'abantu, ko ndetse rwose ko ngo ababyeyi be bahangayikishijwe nawe. Ni atahita atangira kwibaza uburyo ibibereye kwa muganga muri ako kanya ababyeyi be baba bamaze kubimenya. Anandi akamubwira ko ari we wabimubwiye, bivuze ngo Anandi aba yese areganiye ati ku babyeyi be ko ngo hari igisore kije kwa muganga kikamubwira ko kimukunda. Ngibutse ni ati aba yarayabwiye mu rugo akabwira mama na papa ko umusore warabimutahanye batamuzi. Ndetse nibwo ntiyatagisohoka ababyeyi ba Abimanyu bahita binjira muri ofisi ya Nandi bamubwira ko hari umusore bashaka, umusore wishyuye akoresheje ikarita yabo akishyura muri ibyo bitaro. Ndetse bita bigaragara ko kugira ngo bamenye aho Abimanyu yari aherereye ko yari ari muri ibyo bitaro biba biturutse kuba Abimanyu yari akoresheje ikarita yabo yishyura fagitire y'awa mubyeyi werebuza amafaranga yo kwishyura. Rero akaba icyo gita gituma baza kuri ibyo bitaro bihuse cyane. Mukagera batangira kumusobanurira bakamubwira ko umusore wabo afite ikibazo cyo mu mutwe, atameze neza cyane, ndetse bamubuze ko yabafasha kugira ngo umusore wabo aboneke, abashe kwitabwaho, abashe gukurikiranwa no guhabwa imiti. Nibwo rero Anandi hano ahita amenya ko buryo yari yarakariye wamusebeje mu bantu akanabwira ni ati kamukunda, nabyo bikamubabaza cyane. Ahita amenya ko burya ari umurwayi ufite ikibazo cyo mu mutwe, ko ndetse bari kumushaka kugira ngo bagire ubuvuzi bamuha. Muri akanya rero tuhita tubona isura ya Nandi ihindutse, ndetse ukabona ko abonye uburyo ushobora kuba yakoresha ari kwihorera, kabone nubwo bidahita bigaragara neza cyane. Nibwo rero Anandi atangira kwicaza ababyeyi ba Abimanyu agatangira kubasobanuza neza ikibazo cy'umwana wabo, ndetse akanababwira ko yabafasha, ko ari muganga wenyine wabasha gukurikirana umuhungu wabo kuri iki kibazo afite cyo mu mutwe akabasha kuba yatuza. Nanone mama wa Abimanyu akomeza abwira Anandi ko Abimanyu yavuye mu rugo akagenda kubera ko rimwe na rimwe ajya amererwa nabi, akagira urugomo nawe bitamuturutse hatari ubushake bwe, akarakara cyane, akagira umujinya utunguranye ku buryo ashobora kuba yabagirira nabi. Ndetse tuhita tubona ko impamvu Abimanyu yavuye iwabo akagenda ari uko aba yanga ko ashobora kumererwa nabi gutyo kubera icyo kibazo cy'uburwayi bwo mu mutwe afite, akaba yabagirira nabi kandi abakunda. Ndetse bigaragara ko abagira umujinya atabasha gukontorora, umujinya ukabije cyane. Ubwo arakomeza kuganira ku burwayi bwe, Anandi akababwira ko ashobora kubafasha kuvura umwana wabo, ko ndetse ngo ari we muganga wenyine wamwitaho neza. Mama wa Abimanyu arishima cyane, agashimishwa n'umuganga abonye ugiye kubafasha kuba babona umwana wabo ndetse no kumuvura. Gusa nanone kuri ubu natwe tubona ko Abimanyu Anandi aba atarundi rukundo amufitiye, ahubwo aba yamurakariye bitewe n'urushya mukubise mu bantu akamusebya, ndetse akaba yanabwiye ati kamukunda. Nibwo rero ku rundi ruhande batwerekaniye atari kuganira na mama ari kumutonganya cyane, akamubwira ati watubwiye ko uriya musore utamuzi, ko ari lift yaguhaye gusa gutahana, none yagusanze no mu bitaro akubwira ko agukunda, kubera icyo uri kuduhisha mwana wacu. Ni ati akomeza agerageza kumusobanura, akamubwira ati uriya musore ntawe nzi, umusore twarahuye amarifuti gusa nta bindi, ndetse n'ubu ngubu nagiye kubona umuntu asanze ku bitaro ntago nari mbizi,
byose byabaye ntabyiteguye. Gusa mama we yanga kubyumva, kumva ko umukobwa we byanze bikunze hari ikintu ari kumuhisha, ndetse ibi byose biba bitewe n'andi wamureze agatangira amakuru ku gihe. Bihita bigaragara ko Niyati atameranye neza na mama we, mama wamurakariye kwa akakeka ko hari ikintu ari kumuhisha. Gusa nanone Niyati we twe tubona ko aba ari mukuri, kuko umusore ntabwo baba baziranye, nuko umusore bahuye akajya amubwira gusa ngo tuzongera duhure, banahurira mu bitaro umusore akamubwira ko amukura ko ndetse yifuza ko babana. Bidatinze muri ako kanya tugaruka ku muhanda tukabona Abimanyu hamwe abakunda kwiyicarira hanze, nanone imvura ibiri kugwa yicaye hanze mu mvura imbere y'akaduka k'ahantu bacuruza utuntu two kurya, ari kuganira n'umwana uhari, ari kugerageza gusubiramo, ari kwitoza buryo ki ubone yongera guhura n'uwo mukobwa azahita none amusaba ko bijyanira bagahita bajya no kubana, apana byo kuvuga ngo azategereza bongere bahure. Akomeza kugenda amubwira buryo ki ngo uwo mukobwa ari mwizamo n'uburyo ateyemo, ndetse ko babiganira aho ngaho ku muhanda mu mvura. Nibwo bahita batwereka Niyati ari kumwe na Sayira mu kamoto bari gutaha. Gusa nuko bari gutaha Niyati aba yababaye cyane, kubera ko ababyeyi baba banze kumwumva, bari gukeka ko hari ikintu ari kubahisha. Aba afite agahinda kenshi, avuga ko nta kintu cya mbere kimubabaza usibye kubabaza ababyeyi be. Ndetse Sayira ahita amugira inama akamubwira ati rero nimba uriya musore akomeje kukugendaho, kukwizirikaho, atangira no kuguteza iwanyu, genda uhure nawe umuhe gasopo, umwihanangirize ntazongere kukugendaho. We abakeka ko umusore ari kugenda amugendagendaho, niyo mpamvu yamusanze mu bitaro. Gusa none Sayira akongera akamubwira ati ariko none wabona uriya musore agukunda, ari wenda wakabanje ukagenda ukumva icyo agutekerezaho. Nibwo rero ubwo bari gutambuka bongera kunyura aha hantu, Niyati akabona umusore ari hakurya nk'uko aba yamubwiye ngo bazongera bahure. Mu kumubonera hakurya Niyati agira umujinya cyane, akamubona ahagaze mu mvura, agatangira kwibuka buryo ki iwabo bamurakariye cyane, ndetse bigaragara ko batakimwizera, bari gutekereza ko ari kubabeshya, bigatuma atangira kuza amusatira gake gake, ava mu kamoto bari bateze agatangira kuza amusatira gake gake. Ndetse mu kuza amusatira agera imbere ya Abimanyu, Abimanyu agatangira kwishima cyane, amubwira ati nene narakubwiye ko igenda uzongera reka duhuze. Mu gihe atangiye kuvuga ayo magambo Niyati bagahita babara cyane, aho gatangira kumutunganya, kumubwira uti uri hano uri kwinezeza mu mvura uvuga ngo ibyigeno rizaduhuza, nta nubwo witeye ku buzima bwanjye uri kwangiza. Ababyeyi banjye buno bandakariye, bari gukeka ko hari ikintu ndi kubahisha, bari gukeka ko ngewe nawe hari umubano dufitanye ntari kubabwira. Mu gihe uri hano uri kwinezeza gusa, ngo uri kunezerwa ngo turongeye turahuye ngo igeno riraduhuje. Ndetse Niyati akomeza amubwira ati wakagiye ubanza ukabitekerezaho mbere yo kugira ngo wangize ubuzima bw'umuntu uri kwinezeza, urimo urakina n'ubuzima bw'umuntu gutyo gusa. Muri ako kanya rero Abimanyu bitangira kumubabaza, Niyati aramutonganya cyane, ku ruhande Sayira nawe abareba. Ndetse uko Niyati akomeza kumutonganya amubwira ko ari kumwangiriza ubuzima, nibwo Abimanyu atangira kumererwa nabi. Ndetse Abimanyu atangira kuvuga ko n'ubundi ngo abantu bose akunze birangira bahemukiye, birangira bagiriye nabi, ko n'ubundi atakabaye yaramukunze. Gusa Niyati agakomeza kumutonganya amubwira ati ubundi wowe nkundiraga iki gihe nigeze ngusaba ngo nkunde, kubera icyo uri kunesha umutwe, kubera icyo uri kungendaho, utangiye gutuma ababyeyi banjye bambona nabi, kandi nari umwana mwiza ubanye neza nabo. Mu kumubwira amagambo rero bituma Abimanyu arakara cyane, agatangira kumererwa nabi, amaso agatangira gutukura, ku buryo ubona ko Abimanyu atangiye guhinduka. Bibutse Abimanyu ubwo ababyeyi baba bari kuganira n'andi kare, baba bamubwiye ko afite ikibazo cyo mu mutwe ndetse n'ikibazo cyo kugira umujinya atabasha gukontorora, ndetse nanone akagira n'ikindi kibazo cyo kutabasha kwakira ibintu nyine gutyo gusa, ikintu kimubabaje ntabwo abasha kucyakira, ahubwo atangira kumererwa nabi, agatangira kugira urugomo, agatangira kuvangavanga ibintu, ugasanga nk'abantu atangiye kubagirira nabi. Ndetse muri aka kanya Niyati nyuma yo kubwira Abimanyu ayo magambo, Abimanyu atangira kujya yikubita.
agatangira kwikubita iki, agatangira kuvuga nabi, akavuga amagambo mabi, agatangira kwikubita. N'ubundi byose niwe wabiteye, abantu bose akunze bamuri iruhande barababara, ku buryo Niyati atangira kubona ko Abimanyu hari ikindi kibazo afite kitari amagambo gusa mubwiye. Bona buryo cyo umusore atangiye kwitwaramo, umusore yabonaga ari umuntu mwiza, ari umusore wiyubashye, wihagazeho umeze neza, ahita atangira kubona ibintu byose bihindutse, agatangira kwitwara nk'abana, agatangira kwikubita iki, agatangira kwivumbura kubera ayo magambo amaze kumubwira. Nibwo Niyati atangira kubona ko uyu musore byanze bikunze afite ikindi kibazo atari amagambo amubwiye gusa. Kandi nubwo Niyati we aba yari afite ikibazo cy'uko umusore ari kugenda amukurikira, wenda amubwira ko amukunda, bikamubangamira, bigatangira kumuteranya n'iwabo, ariko ahita abona ko umusore uburyo ari kwitwaramo bidasanzwe. Ndetse nibwo ajya ku bana agatangira kumenagura ibintu, ariko byose abyishyiraho yishinja icyaha, amubwira ati n'ubundi byose ni njye wabiteye, ni njye urimo urakwangiriza ubuzima, buri muntu wese nkunze n'ubundi amererwa nabi, mwangiriza ubuzima ndamubabaza. Abimanyu rero akomeza kwivumbura amenagura ibintu. Sayira akaza gutwara Niyati ngo amukura aho ngaho bigendere, kuko babona ko umusore ibintu bihinduye isura, atangiye kumenagura ibintu, abishwambaguza, asakuza cyane yishinja icyaha. Gusa nanone Sayira mu guhindukiza Niyati agira ngo amukura aho ngaho bagende, bisa nkaho Niyati atunguwe cyane, ndetse agatangira no kugirira impuhwe wa musore. Bita bitangira kugaragara ko adashaka kugenda ngo ave aho ngaho ngo amusiga ameze gutyo, kabone n'ubwo amagambo bamubwiye ariyo abatumye amererwa nabi. Ndetse ni naho ngaho episode yacu ya 3 irangirira. Nkwibutsa ko iyi ngiyi ari inkuru tukugezaho mu ncamake, ndetse ari inkuru dukura muri filime yitwa Agla. Iyi filime ubaye wifuza kuyireba imeze neza isobanuye, ushobora kuyisanga kuri website yacu ni eshatu.movies.net. Ikindi filime n'ubu ushobora kujyaho rwose ukabayikurikirana kuva kuri episode ya mbere kugera kuri finali. Hanyuma rero nge mwabanaga na Risaiga wanyu, besto wanyu, ubanzure kuba kuri subscribe kugira ngo utazajya ucikwa n'ibiganiro bitandukanye tukugezaho umunsi ku wundi, ndetse n'utuntu tw'ubwenge tukugezaho umunsi ku wundi. Hanyuma rero nimba wakoze subscribe turagushimiye cyane, ubwo nge duhure muzikurikira. Ciao ciao.